Aya aracyari Kibiyoga nk'ibisanzwe. Twaje kuri Mariyo, akubwira ati tete, ati twitetere. Wowe reba ko wakoze subscribe kuri Kibogaye, ubundi tujye tuba. Ati mukundwa, nsoma mu ruhame. Nataka waumie. Ati ndashaka ko babyumva. Baby, nikise hadharani. Ati mukundwa, nsoma mu ruhame. Nataka waumie. Ati ndashaka ko babyumva. Salale. Ulikuwa wapi kipindi nalizwa? Ati wari uriho ubwo bandizaga? Ulikuwa wapi kipindi naumizwa? Ati wari uriho igihe nari narababaye? Baby, ulikuwa wapi kipindi nanyanyaswa? Ati mukundwa, wari uriho igihe nari narababaye, narakomeretse? Vile nakupenda. Ati uburyo ngukundamo. Akitoka mama. Ati nyuma ya mama wanjye. Fata mpenzi. Ati ubundi nkunda ni wowe. Naenda wewe. You're my happiness. Ati uri ibyishimo byanjye. Wakitoka wazazi. Ati nyuma y'ababyeyi banjye. Fata mpenzi ambaye ndo wewe. Ati uwundi muntu nkunda ni wowe. You're my happiness. Ati uri ibyishimo byanjye. Mimi kwako tete. Ati njye nawe twitetere, ati twitetere. Kese kama mtoto. Ati mfata nk'umwana muto, ati ubundi twitetere. Taka nibebe mgongo wako. Ati kandi niba ushaka umpeke mu mugongo, ati ubundi twitetere. Nifunze kutembea. Ati mukundwa, nyigisha uko bagenda. Tete. Wareba ko ukoze subscribe kuri Kibaho Gayi. Ichanganya sari, Fanta, banana. Ati vanga ubuki, Fanta ndetse n'imineke. Ndo ulivyo mtamu, sweetie, sweetie. Ati uburyo uteye mwirari ni bwiza cyane, buraryohereye. Sexy, sexy body, Fantana. Ati umubiri wawe uteye irari mwiza rwose uryohereye. If you not taste your pipi, pipi. Ati iminwa myiza iryohereye. Oh, baby, nakupenda. Ati mukundwa, ndagukunda. Nakukunda. Ati ndagukunda. Sogea nikupambe. Ati nyegera nkubyinishe. Sogea nikubusu. Ati nyegera unsome. Kutana. Ati ndagukunda. Mon préféré, je t'aime. Ati inshuti yanjye, ndagukunda. Oh, baby, we. Ati ndagukunda mukundwa. Akitoka mama. Ati nyuma ya mama wanjye. Nafata mpenzi. Ati undi muntu nkunda ni wowe. Naenda wewe. You're my happiness. Ati uri ibyishimo byanjye. Wakitoka wazazi. Nyuma y'ababyeyi banjye. Nafata mpenzi. Ati uwundi muntu nkunda ni wowe. Naenda wewe. You're my happiness. Ati uri ibyishimo byanjye. Ni kwako tete. Ati njye nawe mukundwa dutete, ati twitetere. Kese kama mtoto. Ati untware nk'umwana muto, ati ubundi twitetere. Taka nibebe mgongoni. Ati ndetse niba unabishaka umpeke mu mugongo, ati ubundi nitetere rwose dutete. Unifunze kutembea. Ati unyigishe uko bagenda, ndagukunda kandi rwose. Tete, tete. Ati dutete. Yari Mari yakubwira ati tete. Jye wumvaga yari Kibeho Gayi. Shalom. Comic Slice.